gute rimwe na rimwe n'abakozi b'Imana murarimbye barafashirwa ko mbahaye indirimbo ebyiri muzabifashamo ati ni ukuri kw'Imana nzabare babyemeye Imana barishime haleluya haleluya Petero na Yohana barahaca kirabasaba Feza n'izahabu ntacyo dufite icyo dufite turakiguha haguruka haguruka icyo ufite niki n'inkoni yishyire hasi ayishyize hasi ihinduka inzoka ndashimira Imana haleluya dufite Imana ifite imbaraga ifite iki ifite iki zimira izindi ababyeyi baguhaye impundu oya tuguhaye amashi kuri iki gicamunsi tuguhaye amashi ababyeyi baguhaye impundu tukongeye andi mashi tukongeye andi mashi mu izina rya Yesu amen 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 arakoze mwarimu kudufasha gusenga Imana reka twakirane hanyuma tubone nuko twakira umuyobozi w'ikigoroba reka abaje ikigoroba mutari muhari mu gitondo twiriranwe na korari Maranatha ni korari yaturutse muri urembo rwacu rwa Kigali muri paruwasi ya Remera ku itorero rya Rukiri ya mbere nibo twiriranwe umunsi wa none kandi twagiranye ibihe byiza hanyuma n'ubundi reka tubasabe n'ubundi bahaguruke baramutse iri teraniro mu izina rya Yesu korari n'abayobozi rwose mwese muhaguruke muramutse iri teraniro mu izina rya Yesu rimwe kabiri gatatu amen haleluya turi kumwe kandi na korari yacu korari y'amahoro murahaguruka namwe mudusuze mu izina rya Yesu gatatu amen turi kumwe na korari ya Sipi naba hari muhaguruke muramutse iteraniro mu izina rya Yesu gatatu amen hanyuma harabo twiriramwe mu gitondo reka nabo banze bahaguruke badusuhuze kugira ngo tubone uko dufatanya kwakira abaje kigoroba abo twiriramwe guhera mu gitondo muhaguruke abakristo mwese muhaguruke bashyitsi mwarimu hari mu gitondo muhaguruke mudusuhuze mu izina rya Yesu gatatu gatatu amen amen reka rero tubonereho kwakira abaje muri iki kigoroba namwe tunejejwe no kubabona muri ubu busitani hangaha turanezerewe cyane hanyuma abaje kigoroba mujyejuru kugira ngo namwe tubanezererwe tubakire mu izina rya Yesu ese barahari abaje kigoroba ngo mujyejuru tubabone barahari kandi benshi yego rwose dukomere Imana amashyi menshi cyane dushimira Imana ibazanye hanyuma rero abaje ikigoroba ngo namwe ni mudusuze mu izina rya Yesu gatatu gatatu amen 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 uriya nawe n'umupanekote rwose Imana ishimwe cyane murakoze cyane turi kumwe kandi n'abayobozi turi kumwe nabo twiriranwe mu gitondo mwagejuru mukadusuhuza muzehe mudusuhuze mudusuhuze
amen. Hanyuma rero mubaje ikigoroba turi kumwe na mwarimu Rutaburingoga Theodore, ni umwarimu wacu. Oya ntago tukumvise rwo ngwino imbere hanga. Amen. Murakoze cyane, murakoze. Hanyuma rero katuzamura ibiganza twakirane mu izina rya Yesu. Murakaza neza bene data. Hanyuma nababwiye ko uyu mugoroba atari nge muyobozi. Harerimana Werarisi. Kuko buri umwuka naba muri we aratiyora nk'uko umwuka abishaka. Haleluya, haleluya. Ngo nimwongere muvuge ngo umwuka wera nabe muri we. Amen. Amen. Namubakiriye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Reka amakorari ya hano yose ahagurikira icyarimwe adusuhuze. Amakorari yose banze nyarebe ko hari. Aha. Gatatu mudusuhuze rero. Amen. Abandi mushoboye abakiriye mwago ngira kubakira aho ko tugiye kwinjira mu gitaramo cyacu. Amen. Kuno tugiye kubigenza rero ni minota. Niki? Ni minota. Iriya korari ngo yitwa ngo iki? Ya sipi tugiye ku minota 15. 15 ushobora kwibyazamo indirimbo 20. Ushobora no kwibyazamo indirimbo imwe. Bitewa n'ubuhanga bwawe. Ubwo nizamuka ije kuri stage nigiye gutangira concert. Mukomere Imana amashi. Itangira concert tubakira tubahaye iminota 15 bisa ibihari hande yandeberaho nivaho turakira korari amahoro iraba yiteguye. Korari amahoro mufite iminota 25 hariya kuri stage. Mushaka kuririmba indirimbo 10 biraterwa namwe. Ubwo kandi mba nazibaze nazubishije. Mushaka kuririmba mwe 3, mushaka kuririmba mwe 4 biraterwa n'ubuhanga bwanyu. Imana iduhana umugisha turabishimiye mwese mu izina rya Yesu. Amen. ushigikiriza intambwe zacu urazizigame kandi ni wowe wenyine shingiro y'ubuzima. Ni wowe ushigikiriza intambwe zacu urazizigamye kandi ni wowe wenyine shingiro.
abategereje nimwumvire ijambo ry'Uwiteka atikize abari zikubitse indinda amarembo yanyu kandi nzabahindura ubwoko bukomeye Yavutiye mu gihugu
ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari byawe ubuzima bwanjye bwose nzibera mu kumenya Imana n'umugisha biko gaciro nabose ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari byawe kugenda gutya sawa ari namba y'ubutotero anyambika umwambaro mushya nari meze nk'udafite agaciro imbere y'abantu nari namba y'ubutotero anyambika umwambaro mushya nari meze nk'udafite agaciro imbere y'abantu nari namba y'ubutotero anyambika umwambaro mushya nari meze nk'udafite agaciro imbere y'abantu Nashima Yesu wampinduye mushya ankura mu bandi aramboneza anyambika umwambaro wera ankura mu bandi aramboneza Nashima Yesu wampinduye mushya ankura mu bandi aramboneza anyambika umwambaro wera ankura mu bandi aramboneza Nashima Yesu wampinduye mushya ankura mu bandi aramboneza anyambika umwambaro wera ankura mu bandi aramboneza kumenya Imana n'umugisha niko gaciro nabonye ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari kumenya Imana n'umugisha niko gaciro nabonye ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari ubuzima bwanjye bwose nzibera mu bikari byawe hariho umuntu wavutse ari ikirema yahoraga asabiriza ku irembo ryitwa ryiza bamwe bakamuha
wavutse ari ikirema yahoraga asabiriza ku irembo ryitwa ryiza bamwe bakamuha abandi bakamwima haleluya ariko yarakwiye ineza y'Imana hari umuntu wavutse ari ikirema yahoraga asabiriza irembo ryitwa ryiza bamwe bakamuha abandi bakamwima ariko yarakwiye ineza y'Imana Petero na Yohana barahaca kirabasaba feza n'izahabu ntabyo dufite icyo dufite turakiguha haguruka izina rya Yesu haguruka Petero na Yohana barahaca kirabasaba feza n'izahabu ntabyo dufite icyo dufite turakiguha haguruka izina rya Yesu haguruka Petero na Yohana barahaca kirabasaba feza n'izahabu ntabyo dufite icyo dufite turakiguha haguruka izina rya Yesu haguruka ni korari amahoro. Ubwo icyo nababwira muduhe subscribe, muduhe na views. Channel yacu yitwa Amahoro Choir ADPR Gasiza. Yesu ashimwe. Haleluya. Reka tubumve. Amen, amen. Ndumva nifuje gusaba indirimbo ngewe. Ntari gufotora, ntari gufata video nanjye nyiririmbeho. Ndabinginze. Hari ikibazo? Haleluya. Hallelujah. Amen, amen, amen.
mboneho no kubwira umuntu wahanze iyi ndirimbo Imana izamwijyanire. Murakoze cyane, iminota yarangiye. Twakire korari Maranatha. Niko bimeze iyi ndirimbo nyine rimwe na rimwe n'abakozi b'Imana murarimbye barafashirwa. Ko mbahaye indirimbo ebyiri muzabifashamo. Ati ni ukuri kw'Imana nzabare. Babyemeye aba naba amashusho uwa audio ntabwo yaje ari ku kazi ariko kuva babyemeye. Nukuvuga ngo nukuzikora audio n'amashusho murazi note zirimo. Mani bahomugesha. Kandi nje ubwo natangiye kwitanga korari yanjye nayo mu mafaranga iraza gutanga ndabizi kiraza kubaremera. Nzayi ibihumbi 100 byo kubatera inkunga. Aya azaba ari kashi. Amen. Hallelujah. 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 Gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima. Ni byiza kuba mu nzu yawe iminsi yose muri ubu buzima. Ni byiza gukorera Imana iminsi yose muri ubu buzima. Hahirwa baba mu nzu yawe Mana we, nta rubanza ruzabatsinda. Rubyaro rwabo bafite amahoro. Hahirwa baba mu nzu yawe Mana we, nta rubanza ruzabatsinda. Rubyaro rwabo
Amaso yacu n'intoki zacu zayikozeho ariyo twabonesheje amaso yacu n'intoki zacu zayikozeho ega ni byinshi Yesu ntitwabona uko tuyivuga ega ni byinshi Yesu ntitwabona uko tuyivuga Sendikarasa ari imirimo yawe Yesu ibihamya ni byinshi by'imirimo myiza wakoze muri twebwe wahagararanye na umuti w'amakuba yacu urahambaye ibihamya ni byinshi by'imirimo myiza wakoze muri twebwe wahagararanye na umuti w'amakuba yacu urahambaye urahambaye
neza kuko ntigereranywa n'ikindi cyose uwavuga iyo mirimo n'ibitangaza ntiyabirangiza kuko ntibigereranywa n'ikindi cyose twararwaye uradukiza twishwe n'inzara mwamura tugaburira imirimo yawe twabonye turi abagabo bo kubihamya n'ukuri uwayibara yoyoyo ntiyayirangiza kuko ntigereranywa ikindi cyose imirimo y'Imana yacu yo irivugira uwayibara ntiyayirangiza kuko ntigereranywa imirimo y'Imana yacu irivugira uwayibara ntiyayirangiza kuko ntigereranywa ikindi cyose imirimo y'Imana yacu irivugira imirimo y'Imana yacu yo irivugira imirimo y'Imana yacu irivugira imirimo y'Imana yacu yo irivugira imirimo y'Imana yacu irivugira irivugira iyo mirimo irivugira irivugira iyo mirimo irivugira umugabo wakubihamya iyo mirimo irivugira irivugira ukuri we irivugira irivugira ayayaya irivugira ye irivugira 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 uwayibara yayirangiza kuko ntigereranywa ikindi cyose imirimo y'Imana yacu irivugira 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 iyo mirimo irivugira ukuri we irivugira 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 ye irivugira ukuri we kuva abamwiringiye yaduhaye isezerano kuko kandi amaze kuva mu gituro bisubiremo kandi abamwiringiye yaduhaye isezerano kuko kandi amaze kuva isinzi ni Yesu isinzi ni umwami w'abami abari kure igizwe hamwe ubw'amaraso abari kure mu byaha igizwe hafi haleluya kubw'intsinzi ya Yesu haleluya kubw'intsinzi ya Yesu haleluya Imana marishime hame haleluya Sangagera Imana ukuri mamo Yesu n'umugabo ukomeye intwari igitangaza imibereye imiterere birihariye n'ukuri turabihamya birihariye n'ukuri
icyo mukundira uwo mwami ntagira kamere nk'iyacu tuyibukire ibi twamukoreye oya ahubwo ni muwe n'urukundo bisaga araduhamagara twinjiza hafi ye umwami mwiza we umwami mwiza we ni mwiza
yarakubiswe arashinyagurirwa arakomeza arihangana ntiyatinya urupfu rubi rwo ku musaraba ariko nyuma y'iminsi itatu gusa arazuka ariko nyuma y'iminsi itatu gusa arazuka ibituro by'abera biracingurwa ibituro by'abera biracingurwa ibituro by'abera biracingurwa imva ya Yesu n'ubu irarangaye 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 muri iri teraniro ukoze imirimo n'ibitangaza muri iri teraniro uremye amateka turagushimye kujya gushyikira umukozi wawe ukanda mu ijambo kandi natwe tugiye kumva ugahembura imitima yacu tugukomeye amashyi ku byo dukoreye mu izina rya Yesu amen. shavuza ntareka kunkunda nakwiriye kandi kinsubizaho Yesu ari cyane n'ukwibuka urukundo rwe yishimiye ko arankunda yishimiye ko Yesu byose ajya mubaza nimbana nti Yesu niki cyakundishije yishimiye ko arankunda yishimiye ko Yesu ankunda nubwo nakwiriye. Amen. Dukomere Yesu amashyi tumushimire cyane muri iri teraniro rya kabiri kandi dushimiye Imana yabanye natwe. Abaje nyuma nitwa Jean d'Amour Bizimana nsengera kuri ADPR Nyarugenge ndi umuririmbyi wo muri korali Maranatha. Haleluya. Kandi Maranatha n'amahoro ni bamwe ubwo namwe nimunyakire. Urumva ni itorero ryose. Imana ibaho umugisha. Turabashimiye cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva igice ni cya gatatu turasoma imirongo ibiri gusa.
igitabo cya Mose cyitwa Kuva, igice ni icya 3, imirongo 2 gusa, umurongo wa 7 n'umurongo 8. Igitabo cya 2 cya Mose cyitwa Kuva, igice ni icya 3, imirongo 2, umurongo wa 7 n'u8. Reka dusome mu izina rya Yesu. Uwiteka aramubwira ati, nukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki, gituwemo n'Abanyekanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi. Muvuge ngo amen. Ndasubiramo rimwe. Uwiteka aramubwira ati, nukuri mbonye kubabara k'ubwoko bwanjye muri Egiputa, numvise gutaka batakishwa n'ababakoresha uburetwa, kuko nzi imirimo yabo, nzi imibabaro yabo, kandi manuwe no kubakiza, mbakure mu maboko y'Abanyegiputa, mbakure muri icyo gihugu, mbajyane mu gihugu cyiza kigari cy'amata n'ubuki, gituwemo n'Abanyakanani n'Abaheti n'Abamori n'Abaferezi n'Abahivi n'Abayebusi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Iki giterane gifite intego ivuga ngo nta bwenge, nta nama cyangwa ubuhanga byabasha kurwanya Uwiteka. Muvuge ngo amen. Haleluya. Hanyuma rero aya ni amakuru y'Abisiraheli. Uyu munsi turi kuvugana n'Abanyagasiza. Imana hari ikintu kiyimanuye, kandi Imana ijya imanuka. Haleluya. Buno ubwoko bw'Imana bw'Abisiraheli babaye mu gihugu cya Egiputa, babakoresha imirimo y'uburetwa. Mu gice cya mbere himye umwami ngo utarigeze umenya Mose muri iki gice, ngo arangije aha abakozi aba bwoko bw'Imana Abisiraheli akazi ko kubumba amatafari. Noneho amatafari babumbaga bayabumbishaga amashereka y'abadamu babyaraga. Hanyuma ngo ubwoko buza kubabara cyane. Mu gice cya kabiri Farawo wabakoresheje ibingibi ngo aza gutanga arapfa, niko Bibiliya ivuga. Hanyuma amaze gutanga, mu gice cya kabiri ku murongo wa 23, ngo Abisiraheli bagira ubwoba kubera ko himaga Farawo havaho akaza undi. Baravuga ngo uyu Farawo yari umugome, ariko birashoboka ko hagiye kwima Farawo urusha uwa mbere ubugome. Barangije ngo bafata icyemezo cyo gusenga. Haleluya. Bwira mugenzi ngo niba udasenga ufite akaga. Niba udasenga ufite akaga. Barasenga, barenga icyiciro cyo gusenga, baraniha. Buriya mu masengesho bitewe n'akaga umuntu afite, ashobora kurenga urwego rw'amasengesho akinjira mu kuniha. Ngo baraniha. Cya kabiri. Icya gatatu, kuniha nabyo biranga, ngo bazana gutaka. Mushiki wanjye, buryo bumwe nibwanga uzasenga ubundi, nibwanga uzakireho ubundi, nta tegeko ribihana. Haleluya. Ngo barataka. Gutaka ngo batakishwa n'uburetwa bakoresha kurazamuka. Turashimira Imana. Haleluya. Ko gusenga kwacu kujya kumvikana. Ni mu nkomera Imana amashyi muyishime. Ijya yumva gusenga. Ngo kurazamuka kugera imbere y'iki hima. Ngo Imana ngo iramanuka. Muvuge ngo iramanuka. Ngo iraza igera kuri tere. Ngo ireba Abisiraheli imenye uko bameze. Bwira mugenzi wawe ngo Imana yamenye uko umeze. Haleluya. Imana ngimaze kureba ukuntu bameze, ngo yibuka indahiro Imana yarahiye yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Ngo Imana imaze kwibuka iryo sezerano, ishaka umuntu uzayifasha gushyira mu bikorwa ibyo yagambiriye. Bwira mugenzi wawe ngo nanjye Imana nzanye muri iki giterane kuyikorera. Amen. Igenderera Mose. Yaramubwira ngo Mose, mfite abantu banjye bababaye kandi ngambiriye kubagirira neza. Hanyuma uremera kuma kungendera.
Mose ngo abwira Imana ngo ikibazo cya mbere ngo ntago nzi kuvuga, bwira mugenzi wawe ngo ibyo urwo rwitwazo ufite ruroroshye, ruroroshye. Imana iramubwira ngo gahunda mfite niba ari yo kugirira neza korari amahoro, yego naho mwafata mu mifuka ba hano, Imana ifite Aroni yahagurutse. Haleluya. Iramubwira ngo ndaguha umufasha ariko gahunda yanjye igerweho. Hanyuma Mose Imana imuha umufasha witwa Aroni. Aba Bisirayeli bari muri iki gihugu, Mose Imana iramuhagurutse. Arangije yemerera Imana kugenda. Imana arayibaza ngo bizagenda bite? Imana irangije ngo iramubwira ngo rambura ikiganza, ngo arambura ikiganza, agikoza mu kwaha, akikojejemo ngo akigaruye ngo asanga cyabembye. Ngo arangije agira ubwoba, Imana iramubwira ngo subizamo, asubijemo kiba kizima. Iramubwira ngo iki ni icya mbere. Icya kabiri yagiraga inkoni, Imana iramubwira ngo yishyire hasi, inkoni ayishyira hasi ihinduka inzoka. Imana iramubwira ngo yifate umurizo, ayifashe umurizo ihinduka inkoni. Aramubwira ngo ngaho genda. Agira ikibazo. Haleluya. Arango ningerayo nzavuga ngo nindunumye. Ndashimira Imana ko no mu iteraniro ry'abera Imana ijya yivuga. Haleluya. Imana ni inyangamugayo. Iramubwira ngo genda, ngumubwire ngo nitwa ndiho. Imana iriho. Imana iriho. Haleluya. Ndiho yabantumyeho. Hanyuma se ndamutse ngezeyo kavuga ngo ndiho asa gute, areshya ate, nge nubwire ngo n'Uwiteka. Turashimira Imana. Imana igenda imubwira amazina. Mose aragenda ahagere asobanura uwamutumye. Ashoje kubisobanura, Farawo nawe aramubwira ati ariko nabyumvise nibyo, ariko ibintu uri kutubwira natwe iwacu turakomeye, iby'iyo Mana ngo hamagara ngo abakonikoni abageza aho ngaho, ngo baza bafite inkoni, bageza aho ngaho ngo barimo baganira, bazishyira hasi zihinduka inzoka. Mose asigarana inkoni, abwira Imana ati noneho aba ni na benshi, zibaye na nyinshi. Yesu ashimwe. Haleluya. Mose ngo Imana iramubwira ngo icyo ufite niki, ni inkoni, yishyire hasi. Ayishyize hasi ihinduka inzoka. Ndashimira Imana. Haleluya. Dufite Imana ifite imbaraga. Ifite iki? Ifite iki? Zimira izindi. Inkoni yahindutsemo inzoka ya Mose itoragura twa tundi twose. Ubu rero mwari mushumba, turahaza mbaraga zose zakoreraga kuri ubu butaka. Ubu duhagaze aha ngaha, inkoni yacu kubera ko twayizanye iri mu kazi, turazitoragura zose, turasiga tuzitoraguye zose. Ababuze ibitotsi murabibona, abari bupfe murabaho, abari babuze uburyo murabaho. Mwakira ubuzima mu izina rya Yesu. Haleluya. Arazitoragura zose. Arahaguruka, Farawo aramubwira ngo turushije imbaraga. Erega mureke mvugeho gatoya dusenge. Hari ibintu Imana yakoze bya mbere ni wemera, ariko uyu munsi ni uwanyuma. Arangije aramubwira ngo genda, ndemeye bari buzi. Hanyuma niyabarekura. Arangije kutabarekura, Imana iteza icyago cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, biba 10. Icya nyuma hapfa abana b'imfura. Muri gukurekura Abisirayeli, ijambo rirababwiye ngo Yesu ashimwe, nta bwenge nta nama cyangwa ubuhanga byabasha kurwanya Uwiteka. Ndababwira tekinike nk'eshatu Imana yakoresheje kugira ngo abarekure. Hanyuma ngo Imana imaze kubona ko Farawo icyo cyemezo yagitsimbarayeho, Imana ibwira Mose ati have noneho ndimanukiye. Manuwe no gutabara abantu banjye. Haleluya. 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 Imana ijya imanuka. Ngo bari mu nzira bagenda nyuma y'icyago cya 10. Muri Egiputa bamaze gupfusha abana b'imfura, barekura Abisirayeli ngo bagende. Inama yakozwe nyuma y'uko bakingura abana b'uburiza bo muri Egiputa, bashyiramo icyemezo baravuga ngo bari abantu nubwo bagiye bari badufatiye runini, ni iki twakora kugira ngo tubasatire? Mu nyumvira Imana uburyo ikora. Abisirayeli bari kugenza amaguru kwa Farawo ngo bahagurukanye ingabo, ngo n'amagare, ngo n'amafarashi. Haleluya. Abisirayeli bazibonye ngo batangira kwitotoma.
babaza Mose, iyo utureka muri kiriya gihugu tukagwayo, kuki utuzanye kugwa hano? Imbere ni inyanja, imisozi impande zombi, inyuma hari ingabo. Imana agashya ka mbere yakoze, yohereza marayika iravuga ngo rero abana banjye ndi kubumva, genda nuvugane n'ingabo zo muri Egiputa, amagare yabo wohereze marayika yotobagure. Turashimira Imana, hari igihe biba biri hafi yawe diwe, Imana ikohereza marayika akagenda agatobagura amagare, akagenda kururuka. Muvuge ngo amen. Impamvu bitakugezeho ubireba, hari n'igihe no ku myenda bihakora, ariko Imana iyo yabwiye marayika ngo genda, ku ngabi iyo ahageze agenda afungura imyuka, akagenda ayimaramo, ngo akagenda ayimaramo. Mvuge ngo ayimaramo, agenda ayimaramo, kagenda ayimaramo, ngo amagare ngo agenda kururuka, ngo nkaruhijwe cyane. Uko bagenda babasatira, Imana ikora icya kabiri, ibwira marayika wagendaga imbere y'Abisirayeli ngo niyimuke ajye inyuma. Arambura n'ibimenyetso bibiri yakoze, ukuboko kw'ibumoso yakwerekeje mu banzi b'Abisirayeli, ituba umwijima, uhita uba umwijima. Turi hano ibintu biguhangayikishije, Imana niyimure marayika, ni umwijima gusa, ubundi ukigendera. Haleluya. Marayika ngo ikiganza cy'iburyo arangije ngo akerekeza imbere y'Abisirayeli, ngo haboneka umucyo. Turashimira Imana ko irimo itanga n'inzira. Haleluya. Imana ibwira Mose ngo jya imbere. Wageze imbere, Imana iramubwira ngo icyo ufite niki? Ni inkoni, yirambure hejuru y'inyanja. Ngo ayirambuye, amazi haruguru no hepfo, inzira iraboneka. Mu Kuva mu gice cya 15 umurongo w'9, reka mbabwire, Yesu ashimwe, abanzi b'Imana, Imana yabateguriye ububiko ahantu bita muri nyina w'inyanja. Abanzi b'Imana, ububiko bwabo burateguwe, buri muri nyina w'iki? Haleluya. Haleluya. Ububiko yarabuteguye, ni muhumure. Niba uhagaze neza, nta kibazo ufitanye n'Imana, marayika arahari wo kugera ku magare, imyuka akagenda yimaramo, kazajya agenda buhoro. Yabona zigiye kugusatira, umwijima urahari wo kubaha kugira ngo babe bari aho ngaho bagende buhoro. Inzira mu nyanja iraboneka, imaze kuboneka ngo barambuka bageze hakurya. Witwa Miriyamu abo umuhanzi aravuga ngo Uwiteka ngo ni Imana, ngo ni intwari mu ntambara. Haleluya. Haleluya. Nimumbabarire dusenge. None ijambo riratubwiye ngo Uwiteka abwira Mose ngo genda ubwira abantu bo kugasiza. None Uwiteka amanuwe no kubatabara. Ikibazo ni kimwe. Yeremiya 33, Imana yamusanze akingiraniwe mu gikari cy'inzu y'imbohe ubwa kabiri, ntabwo bwari ubwa mbere. Imana iramubwira ngo ninjye ugira icyo nkora, cyaba kitanahari nkakirema, narangiza kukirema nkanagikomeza. Yeremiya abwira Imana ngo ibintu uri kumbwira ndi kubyumva, ariko ndafunze. Imana iramubwira ngo umva nkubwire, ngewe uyongeza ahantu muvuge ngo amen. Iyo dosiye masanze mbanje kuyirangiza. Haleluya. Iramubwira ngo ikintu gitumye nkubwira, sengera ibikurikiyeho, kuko ibyo uyu munsi ndabirangije. Nimukomere Imana amashyi dusenge. Haleluya. Umuntu winjiye muri riteraniro, ikibazo wari ufite, Imana imanuwe no kugikemura, ahubwo usigaje guhangana n'ibiri imbere. Hanyuma urinde, Imana igiye gutabara. Twubike imitwe yacu dusenge. Urinde, utumye Imana imanuka ije gutabara. Hari ibintu bibiri. Yeremiya yaravuze ngo umuntu nakura ibishimwa mu bigawa azamera nk'akanwa k'Imana. Hanyuma rero wowe uriyizi kuruta twebwe, kandi twebwe Imana yatwohereje kugira ngo dushyitse ubutumwa bwawe, bitewe n'intambara wahuye nazo zo muri Egiputa, zagiye zigukoresha amakosa. Ariko uyu munsi Imana irashaka kukurwanirira. Kukurwanirira ni ukuhe? Ni ukwemera ko uri umunyabyaha, Imana ikinjira mu rugamba rwawe. Zamura ikiganza tugusengere. Imana ije kugutabara, nicyo kiyimanuye. Ariko wowe uruhare rwawe ni uruhe?
uruhare rwawe ni ukwemera. Uyu Farawo ni umugome. Farawo iyo ahuye n'umuntu uzi kuvuga igifaransa murakivugana. Farawo n'icyongereza arakizi. Farawo azi n'ururimi rw'abakene. Farawo n'ururimi rw'abakire na ruragize iki araruzi. Ariko akwirutseho agiye kugufata. Ariko Imana ikwemereye ubutabazi. Ubutabazi rero Imana ikwemereye, wowe zana intege nke zawe zatumye utsindwa uri mu nzira. Ubwira Imana ngo ndatsinzwe we n'abara. Zamura ikiganza rero muri iri teraniro kugira ngo tugusengere Imana. Zamura ikiganza niba urimo tugusengere. Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Nawe Imana iguha umugisha. Imana iguha umugisha. Mukomere Imana amashyi. Imana iguha umugisha. Nta ntambara n'imwe Yesu yatsindwa. Mukomere Imana amashyi. Wowe urambuye ikiganza haguruka. Haguruka aho uri tugusengera Imana. Haguruka ahantu uri. Haguruka tukwingingira Imana. Haguruka tugusengera Imana. Haguruka tugusengera Imana. Nibiba byiza tera agatambwe wigire hano imbere tugusengera Imana. Haya mazina yawe izimundu nizamuri kugitera kandi Imana ajya bashoboza kugira ngo mwami bagukiranukire nk'ugushaka. Mwami Imana iteraniro ryose tugukomeye amashyi tugushimira umurimo mwiza ukoze izina rya Yesu. Amen. Amen. Amen.